mama wirambirwa wicagora mu kigeragezo urimo wikwihakana Imana mu ntambara urimo wikwihakana Imana nyuma ntabwo nzi ibintu bigukomereteje iyi minsi turimo ariko Yesu akomora ibikomere mu izina rya Yesu Bibiliya ivuze ngo iki iravuze ngo wije ariko mu ijuru hari Imana igikuraho imitwaro umuntu akagenda yemye mu ijuru hari Imana ijya yubaka ibitari byubakitse mu ijuru hari Imana igibesha ndabashuhuje abantu badukurikiye bari mu bihugu bitandukanye Amerika, Canada, Ubwongereza, Ububiligi, abari i Burundi, abari hano iwacu i Rwanda ndabashuhuje amahoro y'Imana bane namwe mu izina rya Yesu. Hanyuma ninjye ugarutse mama Samu nsuhuza abantu bankurikirana ndabakunda babwire ngo I love you so much. Imana ibahereze umugisha uburyo mutwandikira inama muduha uburyo mubana natwe Yesu abahereze umugisha kandi ni ukuri ntabwo nibagiye n'abantu barwaye bari kwa muganga bakomere ijambo ryaravuze ngo hari kuri yakorarira umuntu ariko bwacya nijoro mu gitondo impundu zikavuga abarwaye bari kwa muganga rero mwihangane amaboko y'abagangananirwa n'ubwenge bwabo bwananirwa ariko ubwenge bw'Imana ntabwo bunanirwa mu ijuru hari Imana ikiza mu ijuru hari Imana iribeshaho mu ijuru hari Imana irema ibintu bikabaho mu ijuru hari Imana igizura hanyuma reka twumve ijambo ry'Imana mbabwira ijambo ry'Imana Imana mpaye yashyize ku mutima ndibasangize mu izina rya Yesu ni karibu no kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo amen. Uri data wa twese mwiza uri Imana y'inyembaraga uri nyakubahwa ururangiza rwa burundu uri Imana itabura kubigenza tugufite nitwifuza undi murengezi muri byaravuze ngo uzaza uciye umugozi uzabumboshye umutima nezezwa no kuboka nkabona uko nkukorera unyemero gira imigozi uca ku bantu baye mu izina rya Yesu jambo ryeravuga hari kurakorarira umuntu ariko bwacyari injoro mu gitondo impundu zikavuga hari abantu bagiye kudukurikirana bafite ibibazo bitandukanye hari abari kurira mwami hari abananiwe n'ubuzima hari abananijwe n'uburwayi hari abananijwe n'ibibazo bitandukanye ariko turasenze karuhura wowe utabura kugenza bawe wowe utajya wirengagiza intore zigutakira ku manywa n'injoro mu izina rya Yesu Kristo iri jambo nyemeye uriherekeze mwuka wera w'Imana uwo nguwaganza ategeke kandi unyemerere icyo wagambiriye gukora ku bantu bawe ugikore kuko umuririmbyi yaravuze ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza ngo ndetse ribamara imibabaro ryarangiza rikabatinyura haravanga umutima ukomeretse niryo riwukiza haravanga ushongerera uhaza topa ya sinima efo uwera wa Israheli noza ubwoko bugiye kunkurikira idabagira umumaro turasende ngo urebe igikwiriye bateze ibiganza urebe igikwiriye ibiganza mu izina rya Yesu buri muntu mu ruhande rwe habona ineza yawe habona ukuboko kwawe wowe mu ngeri mwiza wowe soka idakama twanyoho tugashira inyota turasende ngo buri muntu wese wongera uganze kuri utegeke kandi buri muntu wese ma umukemurira ibibazo ahure n'ineza yawe ahure n'igitangaza ko kuri Imana igikora ibitangaza tugatangara urakoze mwami kubikoze ni mu izina rya Data wa twese nibanira ry'umwuka wera amen. Hanyuma tubwira abantu bari kurira mu ijuru hari Imana ihoze mu ijuru hari Imana ihanagura amarira mu ijuru hari Imana yomora inguma mu ijuru hari Imana igirwanikanisha yigeze ibwira Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya we nakumenye utari waba urusoro mu nda mama wawe umushyiraho ku muhanuzi uhanurira amahanga hanyuma Imana izi Yeremiya nanjye mama Samuel iranzi Imana izi Yeremiya nawe irakuzi aya nkubwire ngo witinyishwa n'ibigeragezo uhagazemo witinyishwa n'intambara uhagazemo witinyishwa n'amakuba amen. Mu ijuru hari Imana igirwana igatsinda mu ijuru hari Imana igirangiza urugamba n'ukuri ntabwo nzi aho ubabaye ntabwo nzi ibitumye ushavura ntabwo nzi ibitumye udasinza ntabwo nzi ibitumye utaryama ntabwo nzi ibituma uraje urira ariko n'ukuri mu ijuru hari Imana igihanagura amarira mama papa mu ijuru hari Imana igihanagura amarira wa mukobwa we mu ijuru hari Imana igihanagura amarira wa musore we mu ijuru hari Imana igihanagura amarira ntabwo nzi biri gutuma ubabaye ntabwo mbizi ariko Imana irabizi amen. Kandi n'ukuri ahantu Imana ageze ibintu birakunda hanyuma reka dusome amagambo y'Imana
ari muri Yobu 42 umurongo waho wa 2. Yobu hano yaranditse aravuga ngo Uwiteka nzi ko ushobora byose nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Amen. Reka twongere dusubire mu birivuze ngo iki? Iravuze ngo Uwiteka nzi ko ushoboye byose nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Hano ni Yobu yarari mu bigeragezo, yarari mu ntambara, yarari mu makuba, mbese yarafite ibigeragezo, ariko mwuka wera w'Imana amuzaho. Najya nkubwiye ngo mwuka wera w'Imana uyu mugoroba akuzeho. Wowe urwaye, wowe ufite ibibazo, wowe uri kurira, wowe uri kwa muganga, wowe cyamunara imereye nabi, wowe abana banani, wowe urugo rwanze, uyu mugoroba data wa twese wo mu ijuru hakugarukeho. Haleluya. Kuko ahantu Yesu yageze biramenyekana, ahantu Uwiteka yageze ahindura amasoko ahari amataba, ahantu Uwiteka Yesu yageze atanga ubuzima, ahantu Imana yageze itanga umunezero, igasiga yomo ibikomere igatanga umunezero. Hanyuma ntabwo nzi ibintu byagukomerekeje, ariko Uwiteka komore mu izina rya Yesu. Birashobora ko urugo rwa kubera ikigeragezo, birashobora ko urugo rwa kubera igikomere, abana batumva bakunaniye bakubera igikomere, amadeni yakubera igikomere, umuryango wakubera igikomere, ariko nukuri mu ijuru hari Imana ijya yomora ibikomere mu izina rya Yesu. Igikomere umugabo atakumara, Imana yakikumara. Igikomere umuryango utakumara, Imana yakikumara. Igikomere nyoka atakumara, Imana yakikumara. Igikomere inshuti zitakumara, Imana yakikumara. Igikomere amashuri atakumara, Imana yakikumara. Igikomere itaje itakumara, Imana yakikumara. Haleluya. Hanyuma ntabwo nzi ibintu bigukomerekeje iyi minsi turimo, ariko Yesu akomora ibikomere mu izina rya Yesu. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo Uwiteka nzi ko ushobora byose nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Haleluya. Nkuzana ijambo rivuga ngo Uwiteka ashoboye byose. Mama, papa, Imana ishoboye byose. Wa mukobwa, Imana ishoboye byose. Wowe uri kuri, Imana ishoboye byose. Wowe amadeni amereye nabi, Imana ishoboye byose. Wowe urwaye bukomereye nabi, Imana ishoboye byose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Wowe ubona nta nzira, Yesu ashoboye byose. Hano ni Yobu, Imana ishimwe. Yobu yashubije amaso inyuma aravuga ngo Uwiteka nzi ko ushobora byose. Hari ibintu byari gutuma Yobu yihakana Imana. Mwibuke yuko Yobu umubiri waramuriye, agera aho yishimisha urujyo, abana bamushiraho, umugore mwiza yari afite aripfira, ubushora afite buragenda, umubiri uramudugera aho yishimisha urujyo, ariko akomeza kuba inyangamugayo, akomeza guhamiriza Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Hari ibintu byari gutuma yihakana Imana, hari ibintu byari gutuma ava ku Uwiteka, hari ibintu byari gutuma reka gusenga, ariko aravuga ngo hoya nzi ko Uwiteka nangarukaho azangarukaho kuruta mbere. Imana ishimwe. Najyaga nkubwire ngo birashoboka ko hari igikombe cya baka cy'umubabaro uhagazemo, hari igikombe cy'ibibazo uhagazemo, ariko nkuzana ijambo rivuga ngo komera, Imana nikugarukaho izakugarukaho biruta ubwa mbere. Yobu yagezeho umugore amubwira ngo wakwihakanye iyo Mana yawe, iyo Mana ikumariye iki? Ariko aravuga ngo hoya wa mugore we, aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo. Najya nkubwira ngo komeza gukiranuka, ibindi byose Imana izabyikorera. Komeza kuba mu ruhande rw'Imana, ibindi byose Imana izabyikorera. Ibyo bikugoye Imana izabyikorera, ibyo biguhagurukije Imana izabirangiza, ibyo bikurwanyije Imana ije kubyicaza. Komeza gukiranuka. Amen. Wibuke yuko hari ibintu byari gutuma Yobu hareka gusenga, hari ibintu byari gutuma Yobu yihakana Imana, ariko aravuga ngo hoya gukiranuka kwanjye ndagukomeje, sinzikuraho kuba inyangamugayo. Mama, komeza kuba inyangamugayo. Papa, komeza kuba inyangamugayo mu kazi, mu rugo komeza kuba inyangamugayo, mu nshuti komeza kuba inyangamugayo. Imana yo mu ijuru ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Yoba komeza kwegera Imana. Najya nkubwira ngo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira. Wiha gusangwa nuko bamvuze, nubundi nubireka ntabwo uraba ubirimo. Amen. Wiraha gusangwa nuko bashonje, nubundi nubireka ntabwo uraba ubirimo. Wiraha gusangwa nuko bagusoye mu nzu, nubundi nubireka ntabwo uraba ubirimo. Haleluya. Ahubwo avataza gusenga, uhamagara Imana. Amen. Nko muri byaravuze ndetse n'umwana mutuzi gusenga Imana, uyu ntabwo azagira ubwoba, ahubwo azafashwa no gusenga. Amen. Najya nkubwira ngo mu kibazo nibwo ukwiye gusenga. Amen.
Haleluya. Hano Yobu yuzuye umwuka haravuga ngo hoya Uwiteka we nzi ko ushoboye byose nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Haravuga ngo Uwiteka we ibyanjye narabyumvishije amatwi ariko ntarabireba. Haravuga ngo cyakora noneho wongeye kunezeza. Haravuga ngo ibyawe ndabibonye. Amen. Hano Yobu Imana yari imugarutseho, yari imushubije ibyabuze byose. Nkuzanije ngo nubwo uri kurira Imana ikugarutseho, nubwo ubabaye Uwiteka kugarutseho, nubwo nta buzima Imana itanze ubuzima. Birashoboka ko urugo rwakunanira ariko mu ijuru hari Imana ijya yubaka. Birashoboka ko amarira kumereye nabi, mu ijuru hari Imana ijya ihoza amarira, mu ijuru hari Imana ijya itanga umunezero, mu ijuru hari Imana ibeshaho. Imana ishimwe. Hanyuma ntabwo nzi ibintu bikugoye ariko Imana ijya ibasha kureba. Imana yigeze yitegereza n'urushishi rw'umukara ruri munsi y'urutare. Amen. Hanyuma Imana iz'urushishi mama ntabwo yakuyoberwa. Imana iz'urushishi ntabwo njye mama Samweli yanyoberwa. Imana iz'urushishi wa mupapa we ntabwo we yakuyoberwa. Haleluya. Nkuzana ijambo rivuga ngo komera mu kibazo uhagazemo, komera mu ntambara uhagazemo, komera. Haleluya. Mu bikugoye komera. Amen. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo Uwiteka nzi ko ushoboye byose nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Mama Imana ishoboye byose ku buzima bwawe, ishoboye kuguhereza ubuzima. Abaganga bananiwe Imana ikitamurura. Topaya sinima efo raya sire bone sayi ishoboye kukubakira urugo, ishoboye kuguhera abana ubwenge, ishoboye kuguhera abana agakiza, ishoboye guha umugabo agakiza. Ijya kuvuga ngo mu ijuru hari Imana. Hano Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo Uwiteka nzi ko ushoboye byose nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Nagira ngo ubwo birashoboka yuko urabona nta butabazi, urabona nta nzira, ariko mu ijuru hari Imana ijya itanga inzira, mu ijuru hari Imana ijya ibeshaho, mu ijuru hari Imana itanga ubuzima. Twigeze tubona Imana abantu baducukuriye inzobo bazi ko dupfuye, ariko Imana iraza iritamura. Nagira ngo hejuru y'amagambo abana b'abantu bavuga hari imbaraga z'Imana, hejuru y'amagambo abana b'abantu bakuvugaho mu ijuru hari Imana ijya ivuga ijambo rimwe kandi rikaza rikarushaho yose kuremera. Imana yigeze igaruka kwa Hana, igaruka kuri Yobu biramenyekana. Ubundi Imana itaragutabara ntabwo wakwisobanura mu kibazo, niyo wakwisobanura ntabwo wakumvwa. Hano Yobu yaza kwisobanura ntabwo yari kumvwa, ariko Uwiteka mugarutseho bwa kabiri birangije biramenyekana. Nkuzana ijambo rivuga ngo Imana ikugarukeho bwa kabiri. Mu kazi urimo Imana ikugarukeho, mu rugo rwawe Imana ikugarukeho, ku bana bakunaniye Imana ibagarukeho, uburwayi bwakunaniye Imana igaruke, abaganga bananiwe Imana igaruke, inzoba bazicukuye Imana igaruke, menerivari yabuze Imana igaruke, mu kazi bahagurutse Imana igaruke, abanyeshuri bakumere nabi Imana igaruke. Imana ishimwe. Haleluya. Aborozi bakumere nabi Imana igaruke. Mama nkuzana ijambo rivuga ngo komera. Wa mukobwa we komera. Iminsi igiba myinshi igahimwa n'umwe, ariko turi ku ijambo rivuga ngo mbese gukiranuka kwawe uragukomeje. Mama gukiranuka kwawe uragukomeje. Papa gukiranuka kwawe uragukomeje. Musore gukiranuka kwawe uragukomeje. Wa mukobwa nkurikiye gukiranuka kwawe uragukomeje. Impamvu Yobu hano Imana yamugarutseho nuko hari ibyo yihanganiye. Yageze aho yihangana umugore aramuseka, haravuga ngo wakihakanye iyo Mana, ariko aravuga ngo hoya ntabwo Imana yanjye nayivaho. Urava ku Mana ujye kurinde mama. Papa urava ku Mana ujye, wa mukobwa urava ku Mana ujye. Birashoboka kuri mu kazi turoka ibigeragezo, ariko komera ku Mana. Urava ku Mana ujye. Hari ukuntu abantu bajya bahura n'ibibazo akorera Imana kabanga nubundi Imana atinze kuntu bararekanye iva. Urava ku Mana ujye. Nubundi nuyivaho ntabwo urabubirimo, uraba ufite ibizakuzanye. Ariko Yobu hano yuzura umwuka we, haravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo. Komeza gukiranuka, bakuvuga ukiranuke, bakura gukiranuke, urugo rwangu ukiranuke, muri karitsiye bagusenya ukiranuke, umugabo agusenya ukiranuke. Haleluya. Imana ishimwe. Yobu hano yuzuye umwuka, haravuga ngo Uwiteka nzi ko ushoboye byose
nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Yesu ashoboye byose mama. Wirambirwa wicogora mu kigeragezo urimo wikwihakana Imana, mu ntambara urimo wikwihakana Imana, urugo rwakunaniye wikwihakana Imana, amadeni akumira nabi wikwihakana Imana. Avataza gusenga. Gusenga ni intwaro nziza, ni intwaro ibeshaho. Gusenga bitanga ubuzima. Abantu bari bazi ko biturangiyeho. Gusenga bitanga agaciro. Gusenga bitanga icyubahiro. Twagiye tubona abantu bagiye batunga diplome ariko ntibagira icyubahiro. Ariko iyo usenze mukura mu mwuka, Imana iguhereza icyubahiro. Abantu mukunde gusenga, ariko musenge mufite intwaro zose z'Uwiteka kugira ngo mashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Imana ishimwe cyane. Amen. Hano Yobu yuzuye umwuka wera. Haba ngo Uwiteka nzi ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Nkuzana ijambo rivuga ngo komera. Imana ishoboye byose. Ejo kuba ufite uburwayi, ejo ko hari ibintu biri gutumye urarudasinziriye, birashoboka ko hirya no hino ureba ukabona nta nzira, ukabona nta shusho, ariko komera ku Uwiteka, komera ku Mana. Wireka Imana ngo nuko ufite ibibazo, urareka Imana uhungire kurindi, urareka Imana ujye. Wa mukobwa urareka Imana ujye, wa musore urareka Imana uhungire kurindi, mama urareka Imana ujye. Biravuze ngo ahirwa uwihanganiye umugerageza, namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Nijye nkubwire ngo umusirikare ntabwo yabona ipeti ataruhiye. Ntabwo bishoboka. Mbere yo kugira ngo ubone ipeti urabanza ukajya mu rugamba. Wamara kujya mu rugamba, urugamba wamara kurutsinda, ipeti rikakujya, irakarika kujya. Imana ishimwe. Nijye nkubwire ngo gukiranuka uragukomeje. Ubunyangamugayo bwawe urabukomeje. Mu rugo rwawe ukomeje kuba inyangamugayo, mu bana bawe ukomeje kuba inyangamugayo, aho ukomeje kuba inyangamugayo, ku mugabo ukomeje kuba inyangamugayo. Hano Yobu yuzuye umwuka, aravuga ngo Uwiteka nzi ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Mwibuke hari ibintu byinshi byagombaga gutuma Yobu yihakana Imana. Yari gutuma Imana Yobu yasubiza amaso inyuma akareba ukuntu umugore amuvuyeho, yari kwihakana Imana. Akareba ukuntu umubiri uri kumurya ari kwishimisha urujyo, yari kwihakana Imana. Ariko yaravuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, nzakomeza mba inyangamugayo. Nkuzana ijambo rivuga ngo komeza kuba inyangamugayo. Inzara ikwice uba inyangamugayo, ubura akazi uba inyangamugayo. Amen. Bagusaba ruswa uba inyangamugayo. Haleluya. Imana ishimwe. Intambara zihaguruke uba inyangamugayo, urugo rukunanire uba inyangamugayo. Haleluya. Hano Yobu hari ibintu byinshi byari gutuma ava ku Mana, hari ibintu byinshi byari gutuma yihakana Imana, ariko aravuze ngo Uwiteka topaya sinima, nzi ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Yongeye kugirira Imana icyizere. Mu ntambara uhagazemo girira Imana icyizere, mu makuba uhagazemo girira Imana icyizere, abaganga bananiwe girira Imana icyizere, abana bakunaniye girira Imana icyizere, ariko wongere usenga Imana. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ntabwo nzi ibintu biri kukuriza, ntabwo nzi ibintu biguhangayikishije. Birashoboka ko hari imitwaro ufite abantu baguhekesheje, ariko mu ijuru hari Imana igikuraho imitwaro umuntu akagenda yemye. Mu ijuru hari Imana ijya yubaka ibitari byubakitse. Mu ijuru hari Imana igibeshaho. Nijye nkubwira ngo witinda ku bantu, utinda ku Mana. Witinda ku muntu, utinda ku Mana. Mama wowe unkurikiye, witinda ku mugabo, atinda ku Mana. Witinda ku rubyaro, atinda ku Mana. Mwibuke umugore bita Hana yatindanye n'Imana. Imana iza kumuremera ishimwe imuhereza umwana. Penina mukeba we yarazi ko Hana azigera apfata abyaye, ariko Hana arasenga, agera ahasengana umubabaro. Abantu baravuga ngo yasaze, baravuga ngo ni isindwa ry'amagambo, ariko aravuga ngo hoya, iyi Mana nzi ko izangarukaho biruta ubwa mbere, kandi arabanga iyi Mana niza izahindura amateka. Hana arangije arasenga abwira Imana ngo Mana zibuza wangira ibambe n'imbabazi ukampereza umwana. Hana Imana imuhereza umwana. Nkuzana ijambo rivuga ngo uhereye umunsi komera, ntabwo nzi ibintu biri kukuriza. Mu ijuru hari Imana ibeshaho, mu ijuru hari Imana itanga ubuzima. Uhereye umunsi ukomere, n'ukuri ukomere, ukomere wowe ubabaye, wowe ubona byacitse, nta byacitse imbere y'Imana, ariko ukomeze kuba inyangamugayo. Imana ibahereza umugisha. Ndabakunda. I love you so much. Reka dusenga. Mu izina rya Yesu, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana y'inyembaraga, uri karuhura urangiza rwa burundu, ufite kubigenza ibintu bikemera.
turagushimiye tugushimiye neza yawe. Iri ni ijambo ryawe mwami, turasenze ngo urishyigikire kandi urerekeze kandi tuhagambire gukora ku bantu gikore. Dufashe imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Urakoze kubikoze ni mu izina rya Data watwoze n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Imana ibahereze umugisha. Ciao ciao. Amen.